twari twumva yuko umwuka wera yaje. Arabaza ati abatijwe umubatizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Paulo ati Yohana yabatirishije umubatizo wo kwihana abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ari we Yesu. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Paulo amaze kubarambikaho ibiganza, umwuka wera bazaho, bavuga izindi ndimi baranura, abantu bose bari nka 12. Tuvuge ngo amen. Abaheburayo 11, rwandiko rwandikiwe Abaheburayo 11 umurongo wa 24. Abaheburayo dusome igice cya 11 umurongo wa 24, hanyuma twumve icyo umwami avugana natwe muri uyu mugoroba. Abaheburayo 11 umurongo wa 24 haravuze ngo kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutuka w'umuhora Kristo ari utunzi mu butu bw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingorano azagororerwa. Twese tuvuge ngo amen. Amen. Ubu turi yo murutayo turimo gusigarirwa kugera muri gakondo, tuzabona yoza nshuti zacu zimwe z'isi nyuma zigacurikiye zikajya muri gakondo. Wabantu bajya mu ijuru batagira imbaraga barimo barabyina gusa, batagira imbaraga bari mu rusengero gusa,
bagira imbaraga n'inyuma y'urusengero niko bene Kora bavuze munyikirize haleluya baravuze ngo hari imbaraga bagufitamo imbaraga Yego hari n'umuntu ugufitamo imbaraga iyo banyuze mu gikombe cyitwa banihindura ahantu h'amasoko imvura nyinshi y'umuhindo igacyamika abo bagenda bagwiza imbaraga bagenda bagwiza imbaraga n'insengero zifunze ntibabwira Imana ngo zira kuko Imana dufite ibanga ryaho tuzaba habaje gusenga haleluya Siyoni haleluya kama murandeba neza Mana ntatuma umuntu abwiriza akageze ejo ariko ntateraniro riburamo utuku ntiyabura abantu bari mu madirishya ngo atarasoza ryari ngo nitayeho ariko turashimira Yesu Amen duhereza Imana icyubahiro bafite forode z'isi izikubwira ngo ntabwo ujyayo ufite umugabo w'abana ntabwo ushobora ntabwo bikunda rwose warajyana umugore w'abantu impossible ntibibaho ufite forode ntibikunda kujyayo uri umutinganyi ntibibaho nushaka umubyina gute nushaka umubwiriza gute ufite forode y'isi ariko twebwe abafite umwuka yaravuze ngo tumeze nk'abagabo ngo tumeze nk'abakubitwa hasi ariko ntiduheranye ngo tumeze nk'abenda gupfa ariko dutungishije Yego abwira abaroma arababwira ijambo ry'umusaraba kubarimuka ni urupfu ariko kuri twe abizera gira gutya gira gutya uvuge ngo kuri jye uwizera imbaraga z'Imana imbaraga zifata umugabo nkawe ufite imbaraga ushoboye kumutera ikofe ukamubwira ngo je twamenyanye gusa imbaraga z'umusaraba mu cyigisho kiri kuba kirekire kandi ndashaka ko dutara umwuka wera adujishurira umusaraba akatubwira ngo umusaraba nturangira mu byaha gusa tuzarangiza urugendo tugeze mu ijuru imbaraga z'umusaraba imbaraga z'umusaraba Yego reka mbabwire narahindutse akiri wizera abigisha inzandiko z'intege zarishe babuloni yose yamenye izina ryanjye ariko nyuma yo gupfa amaraso ye yaguyeho ariko nyuma
tukabaho n'abantu batuma Yesu aticuza icyatumye abambwa. Ndafashijwe no kuririmba. Turi ibyishimo bya Yesu bituma aticuza impamvu z'umusaraba. Turi ibyirato bya Yesu bituma Yesu aticuza impamvu za ryakamba ry'amahwa yambaye. Ndafashijwe na Nazareti. Ni ibyishimo bya Yesu bituma aticuza impamvu bamuteye icumu mu rubavu. Basi Imana izambarize kuri mwe. Basi Imana izambarize kuri wowe. Wewe waje guterana uyu munsi muri iki giterane, basi Imana ikurwarize. Kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere. Wiyemeye isoni z'umusaraba. Basi Imana ikurwarizeho mama. Ivuga ngo hari abagore bakihangana. Bihanganira inkoni z'abagabo, bihanganira gutaha, bihanganira ibitutsi. Hari abagabo bakihangana. Imana ikurwarizeho. Umukobwa mwiza, Imana ikurwarizeho. Ivuga ngo basi nubwo abandi bose bandika ariko bigaramamaje ntabwo azandikura. Namenye kuri se w'imigisha. Imana ikuririye sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha. Namenye kuri se w'imigisha. Kurepera Muhanga batuma umwana wanjye aticuza impamvu y'abandi, kandi nubwo mwese mwamureka azabumara icyubahiro ku mugabo wawe izo nyungu zanyu. Nubwo mwese mwamureka, nubwo Afurika yose yamuvaho azabumara icyubahiro, azaba afite abandi bantu ku yindi migabane bavuga ngo umusaraba wawe watubereye w'agaciro. Ariko ndabona mufite inyama nziza yo kutasewe imigisha. Namenye kuri se w'imigisha. Imana ikuririye sinakurekura. Atukuzwe. Rubyiruko mwe gutuma abasaza bibaza ngo mbese mu myaka 10 iri imbere nimba uzamuvuga Yesu ko tugiye. Mana we. Mwe gutuma abasaza n'agahinda. Mwe gutuma abashumba barwara depression. Mubwire Yesu abatuma abahitura baruhuka. Yego. Baya kubaragiza ijisho ahubwo bikome mu gituza babe ntabwo twabihiye gusa. Yego. Inyuma yacu hari abandi. Hari izindi ngingo zizakorera Imana. Barikiwe. Dufite aho bazahagarara babatiza. Turibaza mu myaka 30 iri imbere cyangwa 20. Barikiwe. Gospel izaba ari iki? Izaba ari iki? Icyitwa ubutumwa bwiza, icyitwa iyobokamana kizaba ari iki? Huzuyemo abatinganyi, huzuyemo huzuyemo ibintu bikomeye. Abisirayeli ngo bamaze kuzuza inzu, kuko Nebukadinezari yarayisenye ngo urusengero rusenya. Muhinduke ibyirato bya Yesu. Yesu abareba avuga ngo mukuri ntabwo naruhiye ubusa. Ndafashijwe cyane. Muhinduke ibyirato by'umwami. Umwami ajya kureba uryamye mu buriri, niko Dawidi yavuze. Yaravuze ngo Uwiteka warandondoye uranamenya. Ujya uryama ndi no mu gitanda ryamye warandondoye usanga nta byaha ngira byo mu buriri. Muhinduke ibyirato by'umwami muri no mu maririyani, muri no mu madushe. Muhinduke ibyirato by'umwami mwagiye mu masano kwiyogoshesha. Muhinduke ibyirato by'umwami muri mu masoko. Iminzani
muhinduke ibyirato by'umwami muri mu makaminuza mwiga, muhinduke ibyirato by'umwami muri mu maofisi mukora akazi, muhagararire Yesu ajya avuga ngo ni ukuri ntabwo naruhiye ubusa, kubambwa n'ibyapfuye ubusa. Imana yahabwa icubahiro. Ndashaka ko dusenga duhumeka amaso yacu. Kristo aravuga kumurikira welazaya wele shandosterelamo shekostebere baya westaro wayima. Gira icyifuzo cyiza ubwira Imana iherezo ryanjye rizabe ryiza. Uyu mugoroba izina ryawe Imana yaryandika mu gitabo cy'ubugingo. Ubwira Imana ngo iminsi yari imaze yabaye iminsi y'ubujiji, yabaye iminsi yo kujijwa, ariko ndakumvise muri uyu mugoroba, ndakumvise muri uyu mugoroba. Ndashaka kuba ibyirato by'umusaraba, ndashaka kuguhindukira ibyishimo. Haleluya. Bwira Yesu urashaka kugaragaza ishusho yawe mu isi, basi nzabe mu isi bavuga ngo habayeho umuntu, habayeho uyu muntu, habayeho uyu muntu. Ubwire Yesu ngo iherezo ryanjye no kubana nawe bizabere byiza kugira ngo ubwami bwawe na bya bindi wangije Imana yiteguye kubikubabarira. Ibyo wiciye mu minsi y'ubujiji Imana irabikubabarira, ariko Kristo aguhindukira imbaraga. Ntacyo byaba bimaze duteguye ibiterane abantu ntibihane, ntacyo byaba bimaze bimeze nko gukora siporo muri jimu n'ahandi, ariko uyu mugoroba Yesu avuganye nawe, avuganye nawe, arakubwiye ngo arashaka kuguhindukira ibyishimo. Basi Imana ikugwarizeho ivuge ngo ndacyafite abantu. Rumangoma tubagira afite ibikoresho byose bihagije, afite ijambo, afite indirimbo, hari amasengesho, hari ibyino. Ibyo bikoresho byose ajya byifashisha arimo arakora operation. N'umuhisha w'uwaye, mubwire ngo Yesu waye gusambana, mubwire ngo rwaye inyota y'inzoga, mubwire ngo rwaye amoko, mubwire ngo hari indwara imaze iminsi, umubwira kubange bucece, agukorera operation. Kandi icyo mukundira afite pièce de rechange, arakuramo impagara arasigemo amahoro. Bihamishe guhaguruka umubwire ngo nimenye n'indwara. Hari indwara ndwaye maranye imyaka, ariko uyu mugoroba uyizi. Umpanduremo amoko, umpanduremo gutukana, umpanduremo inzika, umpanduremo amahane, umpanduremo kurwana, umpanduremo ubusinzi. Agukorera operation kandi aho hantu ntabwo ari buhasigare empty, hari ikintu ari bushyiremo, arasigamo ikintu. Niba wumva hari akantu mwaboganiyeho, mubwire ngo Yesu ndi hano, ni muri iki giterane cya Siyoni, ndashaka kumpindurira ubuzima, ndashaka kuzabana nawe. Wihagurukire rwose buhoro, nawe uri kubaza ngo wakoze ibiki, mubwire ngo ndashaka ko duhurira mu cyumba cy'ibagiro. Imana iguhe umugisha.
ntabwo wumva ashaka kubwira Yesu ngo ndashaka guhinduka, ndashaka kubicara imigisha we ko guki. Ntabwo ndi kubaza ngo wakoze ibiki, si ndi kubaza ngo wabikoze ryari. Iyo hagurukire wibwire Yesu ngo nari ndembe ariko ndashaka guhurira nawe mu cyumba kiba kibagira. Shambo ya belaso de costisai. Emoste baburo. Não está o teu que está de nós. Ela não é zangaia, ela está sobre a bola. De nós que tivemos sobre a bola. Assim fio é Cristo. Não tá lá assim que não vai a Anshirut. Emola, ela posta que te dona estela. Elo pestado con ya pena soria bonasta. Tus amores, Imana yacu ni Imana yumva gusenga. Imana yacu ni Imana ituzi. Imana yacu ni Imana ireba. Imana yacu ni Imana itubabarira. Imana yacu ni Imana iduha amahoro. Imana yacu ni Imana idukuraho ubusembwa. Imana yacu iduha gutera intambwe. Imana yacu iduha ubuzima. Imana yacu iduha kunezerwa. Imana yacu iduha imbaraga nshya. Imana yacu irabihindura kuko amaboko yayo arakomeye. Dusenge Imana, turi imbere yawe Imana ishobora byose. Uri Imana itegura kandi uri Imana isohoza. Uri Imana iduha ijambo ryayo rizima. Ijambo ryawe ribasha gukiza. Ijambo ryawe ridukura kure. Ijambo ryawe ritwereka inzira. Ijambo ryawe rikura idutsikamiye. Ijambo ryawe rikura imigambi ya Satani. Iyo turi mu ijambo tuganira nawe, ganiriza imitima y'ubwoko bwawe, ganiriza imitima y'abagabo. Erebe guto laba detanze n'abana ebeni ya sante n'abadetosha abana debone sante n'abadetosha. Iyo duciye bugufi turi imbere yawe, wongera kutubwira imbabazi, wongera kutubwira imbabazi, wongera kutubwira imbabazi. Nyuma y'imbabazi uduhereza imbaraga nshya, imbaraga z'umwuka wera, tugatambuka twemye, tukaririmba twemye, tukaganiriza twemye, ukaduha gukomera. Satani agakorwa n'isoni kubw'imbaraga zawe, imbaraga z'umwuka w'Imana. Otenite sene badara lore besante lemoke rebeto besante lemoke. Itanga imbaraga ku bagabo, Imana itanga imbaraga mu bagore, Imana itanga imbaraga mu bahungu, Imana itanga imbaraga mu bakobwa, Imana itanga imbaraga mu itorero. Harakari imbaraga z'Imana, harakari imbaraga z'Imana, harakari imbaraga z'Imana. Rebeto kandi basagana dusubire muri ayo magambo. Twakoze kuko kutwubaka, urakoze kuko kudushigikira, tanga imbaraga zawe kandi imbabazi zawe zibe kuri twe. Urakoze gukora Imana kandi uri mu ruhande rwacu. Imana tugukomeye amashyi twese, tugukomeye amashyi.